Yose maze ngushaka, ubu nibwo nkubonye. Na utekereza ko utanze ndetse shatani ndakwica. Ngwino, gira vuba kandi ntituvugane ibintu byinshi. Arakora umusazi kabiri kangahe, ndi umushumba w'ihene? None ko yariziritse aha, yagiye he? Aho yariziritse se njye nigeze nyisanganye? Kuva bwacya nigeze ngera aha ngaha njye? Ntabwo reka nkubwize ukuri. Nyamara wasanga ibyo ndi gukubwira bigufite umumaro 95%, kuko hari ikintu ushobora kukubwira kikagutentebura ukarangira neza neza. Zamu, ni ryari undeberera ahazaza? Ni ryari wagize inshingano zo kureba ibingirira umumaro? Sha, ndakoreye impuhwe zikaza. Gusa umudamu mwiza nkawe acigatiye cyamubimba arimo kugisoma ari Cyarananiye. kumwe n'umusirimu nkanjye, ibintu biba ari mawe. Narahoze ntembera ahangaha, bambwira bati Kirimenti niwe muntu inaha uzwi. Oya, njye iyo ngeze mu kabari baravuga ati mwe muretse tubanze tumenye umubare w'izo ashaka. Abandi bakaba bahagaritse kuba Cyane rwose, bamwe bahita bahindura intebe. Ariko Kandi buriya ngira umusirimu- intebe, ngira intebe nkinjira, bahita bavuga ati rwose ati.